wayaguha se kuri telefone hari ikibazo? Nta kibazo, byaroroshye, nta kibazo. Ikindi ngo nta gahunda namaze imaze iminsi ipanganye turi bukore nimugoroba, ubwo nubona akanya uze kuhasimbukira, si byo? Nta kibazo, saa kumi n'imwe, saa kumi n'ebyiri. Nta kibazo, ndaza kabisa, ndaba mpari. Madame, soka! Sokano nk'umubwire. Yewe data we, umva umuhungu wawe nta gihungu cyawe, uzi ko cyenda kunyica kiri kunyirukaho n'umupanga hano muri karitsiye, afite umuhoro n'abantu bose bari kumubona bakiruka ngo ashaka kunyica koko, ngo ashaka kunkura n'ijosi njyewe. Birambabaje. Umva reka nkubwire. Batansanga muri saro yawe kuko utari proud yanjye ko bansangamo. Urankunda ariko se wagira ukakwigira nk'umwana. N'umwana bifatira uko bashatse, uzunguza ngo uzunguze ushire iyo wishakiye. Ibyo urabinkoze nararambiwe. Wanjanye mu cyaro ujya kunsebererezayo wanga ku munsi w'ubukwe. Unyirukana hano imbere y'umurundikazi ngo ufite ngo ntabwo ndi umugore wawe. None ubonye bose bagutaye nta n'umusigaranye ngo sinagukunda. Ugomba kumenya ngo ndagukunda. Ndagukunda kandi cyane. Icya kabiri ngusabye imbabazi ibintu byose twakoze. Nta muntu kuri ino si ya Nyagasani uri shyashya, twese turakosa. Ariko ngusabye imbabazi byabaye byose kandi mwishashe ko bitazongera. Husna, will you marry me? Imbabazi ibintu byose twakoze. Nta muntu kuri ino si ya Nyagasani uri shyashya, twese turakosa. Ariko ngusabye imbabazi byabaye byose kandi mwishashe ko bitazongera. Husna, will you marry me? So nagira ngo presente aba ni abashuti, abenshi urabazi, si byo?
hari nabandi hano bimena cyane bano bakoga babiri ubona ni bashiki banje uni Latifa uni Nusra eze niyo niyo bagambanyi bateguye bibafashije gutegura ino event niyo abandi neso mina kubwira genye ndo nari I'm going to go to the house. Sheri ntago ari ibingibi gusa hari n'ibindi twaguteguriye ya Latif wagenda ukamwereka utundi tuntu twaguteguriye twiza ndaje naho ubundi Sheri neza cheers cheers ndagukunda Is then Mabakoba was the woman Rwanda, have a basha dibu, have a banu resi, shan you understand? No, because of love. Ramundachani is that a German. You kundo mana, Gizachane, Chama, Tukaram bana, Koba Rwanda was. Our Miss Rwanda were in the channel goes. Nonis shanda gukunda shushu uramunda cyane mu bakobwa bakomeye muri Afrika haba no muri leta z'umwe za America bose niho bari ubu ngubu ngewe yakamwana nagurishije isambu ngewe ugurishije isambu ugiye kurya amafaranga wicariye hano uzanjyana ni Kigali ariko nawe mwishuka Ushuka nawe ukanyongera neza. Yi nta kibazo. Musubwaye gurishije ngo uzakima neza. Cyane rwose uno subwaye gurishije ngo. Cyangwa uzakintsira. Oya, nzakiguhata. Musubwaye gurishije ngo. Uzakime neza sha. Nzabigukorera. Ari. Kinyogo. Kwika ibyo bintu byose. Urumva? Wa wasanye na bira tukabitwita. Umva nyira ngo bwi. Ako buryo reka nkubwire. Nubona n'imyenda yakagabo nushaka kwishyirema. Na inda yitwika nayo. Na yitwike. Umva ya myenda yakagabo kaka nibita yakaba kintu. Yitwike mu. Ubwo se byabaye. Wapi? Noneho cyaka noneho yica inda ya 13 barimo barabyina umuziki hari ya hirya dere bakabebe. Ba barabyina ka mucerenge. Muri ya madorari yange se. Ari sigara ngwango kana ya myenda yakintu. Yewe. Wait, Katarina, bebe sukaringa na linga kayo. Katarina, sheri kitoku ngara lila kayo. Katarina, mukoga ngiza maito mate. Katarina, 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 mutima wanje mina kupenda. Katarina, rukundo rwanje mina kulava.
Katarina, bebe sukaringa na linga kayo. Katarina, sheri kitoku nga na lila kayo. Katarina, mukobwa mwiza mai. Mzuri wa kupeleli Katarina, kama ni pombe wa kupi, kama ni nyama wa kupi, be unipe buchacha. Papa, papi, yakai, papa, papa. Monsieur, utabira, utabira. Na mkulu kwiri nze, utari zera mbondabu. Katarina, ego koko zayibirase ahubwo zayimanikamo zayimanikamo iki ndebe na bya bintu bareba gutyo ngusukishe inzara arakoze mu majyo wa Kigali inzara bazisige neza bagukubite ukamukuru ngo nakwa kundisha duba meze uzahinduka we uzahitoba inzobe sha yani arimo kumwe muri karaka singikiri karaskaya ka cyakintu cyanyibye naga ringuriye ni muri kureba naga uri kumubona ngo ari kureka nkubwire uzuburiya sinangwa ngo amafaranga yacu azado tugende uzabaho dore kumwe ni ndaye mama ya tugende twe sheri nyegera shanda gukunda mama ya uzanjyana Kigali mu mujyo Kigali tuva cyaze sha sha tuzabana mu iki cyaro tujye Kigali mu mujyi Uchiraho ni nzara. Tuzatuza. Aba ni bande, aba ni bande. Yaka. Ni wawe. Ngiye. Ako yunishiri wanje. Cicika. Niko. Urukuru nagukunzura ruzi. Sheri singe wakunze bwa mbere. Singe wakunze bwa mbere. Ako wanda ubucecetse. Oya, wi. Genda baze umugabo wanje wo kavuga. Wewe bucecetse uri nda turabizi gabanya umunwa rero genda kubaza izi nzoga uri kunywa wazibuzi wanje wambabarira ntuneza abantu ko nese reba amafaranga wanyibye yose nusuje kumfatira mu kabari koko uneze banyiri kabari ko reba amafaranga yose wanyibye wowe nene aragukunze nkagushyira mu nzoga gwa buri kimwe kimwe cyose urumva none reba wayazanye mu ndaye none wo muri iki cyaro kimeze gutya ariko se unyine iyo ujya kuyarira mu mujyi ndi ndaye ko nise ubunaguri yesu yo muri kumwe uyabure uyu mwana wanjye wasize ubona rya riteri ku buryo wasize ari kurya iki ntago umwana rya riteri yaryaga amafaranga ya nyirakuru urangije urayirukankana kuko ndi kunywa igipande koko none warayamaze watwaye wamba ayaye wari warambwiye tuzakabona ka kagabo Nkajya no kuri Flash TV no kuri televiziyo y'u Rwanda
nkaguha amafaranga meza aryoshye ujye kuneza kabure nsanzwe nindikisha ariko sikubizi ko nagukunze nkabikwereka n'abana banjye bakajya babwirirwa kubera wowe bakoza bagira gute ubundi shushube nk'ibi bintu tukagukwiye kubiganirira mu ishuka nge nawe turi wababiri ujye kuneza kabure koko tukaganirira mu gitanda ari nge nawe ariko sereka nkubwire watwaye ariya amafaranga ariya amafaranga amadolari yanjye usize mu cyaro imbwira ngo uzanyubakira se ngo imenzi ahubwo numva nana wo gukozamo buriya ariko urumva ngo wasize mu cyaro muri ino miyenzi ngo gukozamo wumve umbwira ngo uzanyubakira kuri Equity Bank ntabwo uzi ko mfite amafaranga none ino miyenzi uzaza kuyubaka nk'uko wabivuze nase koje banki Equity Bank banki populaire ko nubwo ngo ukunda urakajura ariko shiri ko munyongera neza tujye kubiganirira mu rugo tubiganirire mu buriri kajura we wangegera we no usiga uneza umugore wanje ngo ndindangewe muri karite zose ngiye baranyemera ujya kuneza umugore wanje ngo ndindaye ndagukubitano muri karite ndakurya bagisano muri no karite reka nkubwire wa mugabo uriya mugore ndimbe ngewe ndimbe nubwo wamujyanye ntago yari uwawe urumva ngewe ubundi uko banyita urakoze ngiye banyita rutimba ageze rudomenya wa mugenga ngewe nta n'umuntu ujye unkinisha witonde muri karite ibyo by'ubugambogambo wiyaye hano muri karite ugenda urega abantu ujye kumesera ku mudamu wanjye ngo ndindaye wewe wowe ngo nguri rwabiciye ngo ugende uyabuza ngo ugira gute twe ntabwo ariko duteye mwana umva muri no karitiye witonde ntazagukubitira hano muri karite ngewe ubwo bugambo tuka ubwo bugambo utangiye kuzana hano muri karite umva nkubwi ngewe ntureba ntabwo ujya nkunda gukina nkawe uriya wanteranyije nawe kandi yari inshuti yanjye nubwo wamutwaye nyina w'abapampe niba naramwitereteye ni umugore wanjye ndagusekura ntujye nshaka hirya ariko wandeka bandeka iruka iruka wangegeraho ndagusekurira muri no karite ninakwica nzagura inzoga amaniga yanjye agusekure kagegera gusa kuri wa karigano ubugambo muri karite bambwaho uyu muhirimbiri yanye na yimba garuka nkuwe garuka se garuka nkumene mabere ya nyoko garuka se kubiti buyano njyewe karatashye yane njya kwa nyoko wambwaho buri munsi inteza abantu inteza abaturage no muri karitsi baneza ubaye ikize mwari muraho neza uraho neza mfuruka kugimoya turishuti none tukore kwitonga oya buriya wowe ufite akagabo niba hari icyo mpfa nako niba yako reka n'inzoga wanguriraga buriya buriya karambabaje kandi bitaye akase kaya kadere twarahuye twenda gusa ariko uzakabwe ati cyangwa yabonye munganye urubavagira mu munganye umuto tumaze guhurira hepfo ariko turaserereye ariko ngenda avuga ni ntago ariko uzakabwire ko n'ubundi tutazajya mbizi nzakavuna nge buriya ariko reka nkubwire suri umuturanyi wanjye suri umuturanyi mwiza ubundi najya nkugurira inzoga urabizi ariko wenda namaze gushaka uriya mugabo rabeza niba mwahuye abonye ni isereri ya sereri nizunguruka abayizunguruka nayo wakina urumva heza niba yakubwiye nabi heza mubabarije ese ko ari umugabo wanjye namushyira he ariko burereka nkubwire
reka nigendera ari kubundi nubuta ngenza muvuna nago nyine umva se mubwire cyano za muvuna za nibwo nagura gicupuka butakiribona reka nzaryame bitekereze uno utekereje kugakora guri cyangwa gukora guri none nzajya nkoyeza nka bitatu kuri telefone uzaheza utaza kugira umusatsi wamvuna wewe wamvuna wewe ndikura ndikura nakwica uyu nguyu ni umuturanyi arahenda wamvuna muri no karti mamagara mudugudu ninyera gutabara busaku ariko no kagiye akara kare kugura ngo kamvune ngewe sibindi be kukimuruka cyabiyenza ho kabona nanutse kagira ngo kankubita ngewe mfaye nkubwire nuza kwikwega muri karitsiye nzakureka semfashe numpi uya nawo mfashe urajya gukubita umuturanyi gute uzaza muri karitsiye abantu bateye imiyenzi batera ibiti uraza wikwega ujya kugwana abaturanyi n'ose rurukunsuzura ngo kamvune ngewe ariko yanakuvuna ese wese umugabo mugenzi wawe ariko mabuja kondi sentiri ntware yanakuvuna ntware muri karate ngewe wese kira nayo ndi yagurika kira nayo yagurika ture kwishobora aho ndi nko mwapfuka nubwo mwaniranije ntago twagutanya kandi nkwemera mbaza no kugutabara bari banakwisha ariko buri hano ko mama naratse mugoro ufite ingufu jeri warayo namwe ne yarakwisha udafite mugoro ufite imbaraga nk'izi Coleta gafuta kare kame nyabyoda kakanyisha barakotoba yariya ari urana bahe yako ntago kare kaje kunsimbuka iyo utagira umugaro ufite imbaraga yarakagaho yarakwije mbibonye mana ukamva mu rugo ko nzaga kubita buri aso zaza zindi imbaraga zirana ngo wazamvuna gura hano muri no karti ngiye kumwiga ndashyiraho nyine ubwo urashaka kuvuga ngo ugiye kumunywera umva nkubwije ndamwiga ndashyiraho n'imbwa zanjye zose urashaka kuvuga ngo ugiye kumunywera wowe ahubwo ujya urwana mpare ngo utabare reka ntange amafaranga mfite abahungu b'imbobo hano muri no karitsiye kangenge kuba amafaranga bagahige bagakubita ujya wirwanira ku giti cyawe ntukarwanisha ingegera wowe ni amaboko ugira ubundi wowe reka mfate ingegere zanjye zose za hano muri karitsiye zigasekura zigakubita wowe reka gusebya umugore nkanjye ko kubaye ingegera sheri nanga agasuzuguro nanga ariko agasuzuguro cy'ubikoro ni ukavuga ngo ujya gutanga amafaranga jya wirwanya mbese ni ingegera ko kandusha imbaraga ariko ndagakubitisha ndagakubitisha n'izina ry'imana mba nkubwira sheri twigendeye nabenze nzajya gutabara aciye burasa ntagiye gutya mwana oya umva nkubwire ntaduciye nca hano nanjye nca aha ngaha sawa turamufata sawa